siporo ngiye nkina tennis nari nzi ko azanakina na tennis ariko ariko sinshobore kurusha abandi ariko nabona sano nabona wazabimenya cyane kandi ushatse kurekera uzaje wiwuka impamvu watangiye aha arimo gucenga abanya Ethiopia mu byo bita dribble ashaka hanyuza umupira ngawugeze kuri bagenzi be kandi byanze bikunze biramukundira suko yobora umukino anahereza imipira bagenzi be gusa uwo bita mu gifaransa meneur kuko ni nakabo hariwe mu gushyira imipira mu nkangara yitwa Sano Gasana umwana w'imyaka 15 wiga mu mwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye muri Green Hills Academy wegukanye igihembo cy'umukinnyi wahize abandi MVP mu irushanwa ry'akarere ka gatanu riheruka kubera i Kigali mu rwego rw'abatarengeje imyaka 16 akanahembwa nk'umukinnyi warushije abandi mu gutsinda amanota 3 kugira ngo tumenye neza iby'impano y'u Rwanda twamusanze aho umubyeyi we Gasana Nkusa akorera mu mujyi wa Kigali akaba yari yazanye na mukuru we witwa Shema Gasana ahamya ko no kugira ngo akoze intoki ku mupira wa basketball bwa mbere mu myaka 2 ishize ari we wabimweretse kuva nge natangiye basket amazi imyaka 2 ariko mukuru wanjye we yari yaratangiye kuva kera ko bari bavuze nakinaga umupira mbere noneho yashatse ko nyina cyane abanza nca muri ekipe ari iyo ekipe nago yagufashaga we nyine yafashaga ekipe yose noneho nge na mukuru wanjye tukajyana ahantu tugakorana akamfasha cyane tuvuga aho naho nageze niwe waramfashije mukuru we Shema Gasana w'imyaka 18 nawe ukina basketball aho yiga mu ishuri rya Leighton Christian Academy muri Utah muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yishimira ko ageze ku ntego yari afite zo gutoza muri umuntu w'uwo mukino akanawumenya ukuntu nabona Gasana nge narakinaga nkakina cyane cyane ariko sinshobore kurusha abandi ariko nabona sano nabona wazabimenya cyane njyewe naravugaga wenda reka abari we mfasha cyane ni uzatugeza ahantu ubu rero ndabona bitangiye kuza neza nubwo mukuru we yamuhaga ubufasha burimo inama no kumwigisha imikinire ntabwo byabaga bihagije kuko yari akeneye n'umubyeyi we Nkusi Gasana ngo amufashe kandi yarabikoze ni umusportif ubu mfite imyaka 46 urumva ko kuba ngikina kandi nteganya no gukomeza gukina tennis byonyine kuba ndi umusportif urumva ko n'abana banjye nakwifuza ko baba abasportif kuba mbimufashamo rero ni ibintu bisanzwe muha ibikenewe byose nk'umubyeyi ibyo nshoboye bijyanye na siporo akora kuko akunda basket kurusha izindi yakinaga foot ari vraiment meilleur de meilleur ariko mukuru aza kumukurura cyane ko nawe akunda basket ku njye bya basket nibwo bwa mbere najya no kuyireba kuko najya narabaherekeza usanga badopoza bakagenda bagakora entraînement nkaza kubafata ariko nari nta basket ntago nyizi neza ariko kubera we kubera ko yahize abandi byatumye nyikunda kurushaho gutera imbere kwa Sano abifashwamo cyane kandi n'umutoza we Buhake Albert kandi nawe ku giti cye ngo arakora cyane kandi akaba ashaka no kubyongera kurushaho coach yanjye turaziranye cyane kubera coach wo muri equipe nationale ni nawe coach yanjye ku ishuri so ahantu hose mba nyina ahantu hose mba nitoza ni we uri kunoza kuri ku ishuri dufite gym nziza cyane yenda gusa niyo kuri stade kandi coach wanjye coach Albert abamfashayo yaba kuri stade cyangwa ku ishuri aba ariwe mutoza kandi ngana mukinira muri ekipe zombi iyo nzi ko nagiye kuba umukinnyi mwiza nago ndekeraho maca gukurikira kugira ngo ngere ejuru yaho ndaka kanya buri munsi ngenda nzamuka nivo kugira ngo nzagere aho ngera kure ariko ubu ndashaka kuzajya nkora cyane nganaterura nimba bishobotse kugira ngo nkomere nanjye Sano yifuza kugira ikirenge mu cya mukuru we akajya kwiga hanze y'u Rwanda muri kaminuza yumva izamufasha gukina byo ku rwego rwo hejuru bikazamukingurira amarembo yo kugera ku nzozi ze gukina muri NBA shampiyona ya mbere ku isi muri basketball ndumva nyine neza muri secondaire ahantu heza nabona scholarship ya université kandi université iragufasha cyane kubona ekipe muri NBA kandi hariya ugeze muri niveau myiza cyane warakoze kandi ukamenya ko wakoreye ikintu nk'uko umubyeyi we yamufashije kugeza uyu munsi ngo ntabwo bizamubuza gukomeza kumufasha kugera ku ndoto ze naramuka nawe yubahirije ibyo amusaba ashoboye kwiga agatsinda nawe ibyo azansaba ndumva mu bushobozi bwanjye nzamufasha ku buryo yashobora kujya yagera ku nzozi ze ariko icya mbere kuri njye nshyira imbere ni amashuri
ikazana NBA nabwo urebye amateka yayo ntago bafata umwana utize neza hari amanota bagendera umva nampa amanota musaba nange ibyo azansaba kumufashamo nzabimufashamo Shema Gasana mukuru wa Sana ariko amugira inama yuko kugera muri Amerika no gukira mu ikipe y'ishuri wigamo bidahagije ngo uje muri NBA ahubwo ko hari ikindi bisaba nabuno hano yagize MVP ariko hari yagera akabaringa akabaringa abandi bose ubwo rero agomba gucisha buke agakora kurusha abandi bose agakora entraînement kurusha abandi bose kugira ngo azagere ku byo yifuza kugeraho ibyo ariko Sano yamaze kubishyira ku mutima kandi ni nayo namagira abagenzi be bashaka kugera kure muri uwo mukino nagukora gusa kugira ngo wishimishe nimba ukora umenye ko ushaka kugera hano kandi ushatse kurekera uzajye wiwika impamvu watangiye Sano Gasana afatanyije na bagenzi be begukanye itike yo kuzakina igikombe cya Afrika Afrobasket mu batarengeje imyaka 16 bamaze gutsinda Ethiopia bakazahagararira u Rwanda muri Mali mu kwezi kwa 7 uyu mwaka Theoneste Nisinyizwe RTV Mag